Salamu. Sawa. Amakuru? Amakuru ni meza. Ni ahantu se muri aka gace? Muri aka gace wandangira job ze, man? Hari ahantu muri iyi minsi bari bakeneye umukozi wabakoreraga, yasize abibye aragenda. Ni ukuvuga ngo nahakurangira ukagenda ugaciringa nabo ukareba ko zarya. Nabiganje. Ni ugukora iki? Akazi kose urashaka. Bafite inka wakwahira. Ibyo ngibyo nibyo byanjye nge, ahubwo ngewe baraniye. Uzi kwahira fresh? Bya danger. Kwahirira amatungo n'akazi ko mu rugo gasanzwe niba ukabasha, ewana. Nibyo byanjye ahubwo. No guhinga bafite imirima. Ahubwo wakabaye uvuga wandangiye, man, kandi nazagura akantu. Ngwino tugende, ariko tubanze tubyumvikane. Urampemba angahe? Ndagura akantu, man, wowe ntugire ikibazo. Dore hano. Umunsi wa mbere nkubona wari uteye ubwuzu, umeze neza, mbanda pofote. Ubu ngubu hantu nakubwiraga si kugira ngo ntituhageze. Iri ni kuri uru rupangu, uru nguru rero. Umva, ni mu bakire, ariko Muba bose, man. haba agasaza kagira amahane. Umva, nugenda utitwaye neza kubaho. Cyangwa n'injyo sha kari bumpe ibiki, man? Umva, ni agasaza keza pe, ariko mbega iyo ukitwayeho nabi nawe karakuzengereza.